ariko bakobonye usibye ko mwirengagiza ninde utaravomesheje kakaboro nubwo mwagafashe iki gisakuma murakibuka muri ndindanyare kiguceka cyatoromboka n'ubundi abanywanyi bakakurindira ibyo birometero twagenze mwarabyibagiwe mwazajya murekezo kataboye ubundi muzajye mujye mwibuka mwana we wibagiwe ubundi ujye umenya wumva nawe ujya nawe ugeze menya huva naho ujya naho ugeze unamenye naho uri kujya byose urabibona singaka hari utarakavumesheje wahe none ninde utaragiye muri ndindanyare udafite inkovu yo mu cyayi yararokotse ubwo yatashyaga baramutahirizaga yabaga ari muto ariko bakoboye we umwijugunyiro wanyu mujye mugabanya muratuba oya ni ukuri kw'imana pe niba ari uko aho hantu hanameze hatuma mugira urwango rungana uko no kwibagirwa kugeza uko imana izanahandinda n'ubundi nzigire n'ubundi aho ngenewe mubayeho nabi n'izina ry'imana n'ubundi ariko ntabwo nabarenganya hose ni kwa kwiringira ubuzima muri iringa mukagura amamodoka kutwakoraga cyane kugira tubone aho tuzakura ibishitsi byo gucanisha ibyumye none mukigira gutyo birababaje n'izina ry'imana no kubona udatekerezaho ubwo nkawe wavomye muri ndindanyare ukaba wibagiwe ibi bihe ubundi byakumarira kimwe twe turakihiringa turacyana akavomesha kandi wamaze kuri iruhande no gufurufurisha imashini kandi twarajyaga muri ndinda tukajya gufura njya mbakumbura ariko nkagira ubwoba bw'ubuzima mwibereyemo mwana ubwo buzima nubwo ari bwiza nyamara namwe ntimububona neza usibye kumubona imyaka ku gihe mugasanga ibiryo muri firigo nabonye binyabazunge nyamamo ziryo ko mubishakaga kandi mwaraziryaga kuri bonane cyangwa kuri noheri ku mukirisitu none niko bibaye n'umuceri ntubizi inaho umuceri niwo twirira n'akawunga twagize amahirwe yo kubibona ariko ujye umena n'ibiryo ariko ukibagirwa ko hari indembe zikurusha cyane pe zikurusha birababaje tu niba ari uko ubuzima buteye njye mfite ubwoba bwo kugera muri ubwo buzima bwanjye bageze ubonaho ze ndiho mwibagiwe ibisakuma mwavome ubuse ubwo ndabibabwira namwe bamerisi naba navuze mwese ujye muheza mwana.